ndabereke nacyo ko cyicaye ahangaha ubu wewe ubundira umuntu n'ibikote bibiguze wewe mutume kujya kwiba urangiza wibigikora oh no ndabera nk'iri dage wewe ko wagiye kwiba ni wibye papa Jonique naba nanjye papa Jonique bazazikoresha muri toilette ubwo se wowe igikombo zakimaze Mba ngo kirashinyika gusa ubusa gukoresha papa Jonique kuri ngiye nibyo biri kugushinyikira Papa Jonique hari giye tutajyana muri job yakazi simba nukoresha ibitiritiri nibirera ugize ngo ahubwo rubanda barago bira ibitiritiri nibitaguca umwoyo bizagutera kaseri yakabura oh shit wese gukoresha gako izihe gakondo se ngo gakondo yi ni intoki naye akirirana kuba kubikuta ahubwo se aha twaje gusebanya ahubwo reka dupange tavi yakazi ahubwo tugende wakumva uvuga tavi yakazi wagira ngo hari n'akazi ukora si ukugenda mu kazi warangiza ukajya kwiheba ko ariko uri mubi ahubwo ndabona buri kwira reka tugende gusa reka tugende ariko uzongera kwiba ibintu bigendanye n'ibikombe nzagukubita urushyo zatujya mu mihango imihango Shit, balls and ball clock!